intoki. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo wasetingamo telefone yawe idafite aya mabuto atatu yo hasi, cyane ko iyo atariho ntabwo ijya ikora neza. Ndagira ngo muri kureba ahangaha ntayahari, yakaba yari ahangaha iburyo ariko ntayo, kandi yadahari ntabwo telefone ikora neza. Ushaka kubisobanukirwa reka mere nkaho nihagaritse murebe uko biramera. Ahangaha hakabaye hari amabuto none ntayo, ibyo rero bituma ikora nabi cyane. Muri kureba iri kunanirana kuko ntayo ariho, biragoye kuyikoresha atariho. Ndagira ngo mwabibonye, so ndagira ngo turebe uko ashyirwaho. Icyo ni cyo nshaka, turebe uko ashyirwaho. Mureba ku kirahuri ntayo pe. Aha hepfo hakabaye hari atatu. Dore rero uko ashyirwaho kugira ngo ibe iyafite bitume ikora neza. Icyo ni cyo nshaka kubereka muri uyu mwanya. Turabereka rero uburyo bugera muri bubiri kugira ngo buri wese azahitemo ubuzamworohera bitewe na telefone, kuko burya nazo ubwazo ziratandukanye. Uko zitandukanye rero ni nako kubikora nabwo biba bitandukanye. Kuri iyi ngiyi rero turahera ku buryo bwa mbere, ni ukuza kuri settings. Umaze kugera kuri settings uramanuka, ukomeza ukamanuka ukajya ahanditse display ngaha, ukakandaho ukamanuka hepfo. Mwibuke ubu ni uburyo bwa mbere, turabereka n'ubwa kabiri. Ukaza kuri navigation bar ahangaha, ukandaho areba twabugezeho. Nidukanda dutya rero muri buze ko ni ubuto buza mu ruhande rw'iburyo kuko telefone itambitse, ngo ubu buto butatu kugira ngo ahangaha mwabubonye. Nuko rero aha wabukuraho, aha wabushyiraho kugira ngo muri kureba impinduka. Noneho bitewe na settings za telefone zitandukanye, ndagira ngo dukoreshe ubundi buryo bwa kabiri, ariko mbanje n'ubundi guhagarika telefone kugira ngo murebe uburyo bwa kabiri. Mwabanje gusobanukirwa n'ari amabuto atatu, dore ngaya ari ku kirahuri. Ubu niyo twagira gutya biroroshye kuyikoresha. Ngaya hano ngiyi n'indi ya gatatu ngiyi, muzi ko ajya dufasha muri byinshi. Noneho rero ndagira ngo nze kubereka ubundi buryo bwo kuza kuyashyiraho igihe yavuyeho, mu gihe uburyo bwa mbere butagukoreye. Ubwo buryo nibwo nshaka kubereka, ubwo turabanza tuyakureho n'ubundi niba ntayakiriho. Noneho ubwo buryo bw'ubundi buroroshye, ni ukuza kuri settings. Wagera kuri settings ukajya muri searching, ukandikamo ijambo navigation. Umaze kuryandikamo urasacinga, uratwihanganiraho gato. Umaze kwandika navigation urasacinga, tuyingiye hano ukakandaho reba dosiye turahinguka ngaha kuri navigation bar. Iyo zakuweho rero nyine nkuko nabwiye ikora nabi cyane, nuko tumaze kuzikuraho. Ariko n'ubundi ni ukuzandi shaka rya jambo navigation, maze kurishaka ngaha twahageze, ugakandaho ugahita wimura akakaraha ukakimurira aha hari utubuto. Nuko nguko bikorwa, murareba yamaze kugeraho uko ari atatu. Ubu ni bwo buryo buzagufasha igihe wagize ikibazo nk'iki ngiki. Ngaho kora subscribe kuri iyi channel kugira ngo tujye duhora tukwereka ubuntu bw'ingenzi.
kandi bufite akamaro. Ikindi kandi nakwibutsa ni uko dufite urubuga rwigisha gukora telefone mu Kinyarwanda, Icyongereza ndetse n'Igiswahili. Nuko rero niba nawe ushaka kugira ubwo bumenyi, hari software, hari na hardware, byose wabihigira. Ubwo ni gukanika telefone ukoresheje computer cyangwa se ukoresheje ibyuma bisanzwe byo gufungura. Ubwo buryo bubiri, ayo masomo yose arahari muri izo ndimi nababwiye uko ari itatu. Bye bye.